urareba ku kijyanye na n'iyi coronavirus aba bamotari ba na zira kaske ndabona ari imbogamizi kuri twebwe kuko biragaragara ko turimo dukora kuri kaske mu buryo bw'abantu bose nuko tuvugira zira bari abamotari rwose turabona ari ikibazo ku bagenzi mukamu hari impungenge z'uko bashobora kuyanduzanya mu buryo bwihuse barebe ubundi buryo batweranja zira kaske turimo turazikoraho twese urareba umuntu arava yayikozeho n'undakava yayikozeho kuba motari rwose hariho imbogamizi nyinshi dufite tubafitiye ubwoba cyane twasizeho yuko tuza kureba uburyo dushyiraho hano za kandagira ukarabe hafa ku mapakingi yabo uburyo bashobora kubona amazi meza afite isuku ku buryo najya gutwara umugenzi aparitse aha abanza agahanagura kasike nagira ngo ibyo ngibyo guhereje hano kuri tere bizaba bihari ku buryo nakenera guhanagura kasike ye ahita abona uburyo ayitunganya yitegura kuza gutwara umugenzi. Bigeraho birananirana. Tubwirwa ko umuntu tuzanaga yaje ku urumva nuba ngo rero kubera ko gahunda y'igihugu bari kwirinda coronavirus. Nuba ngo natwe nimba uko byemejwe ko tubukoreshe imiti iterwa muri kasike turayikoresha mu rwego rwo kwirinda kubera ko nta kundi twabigenza irahari se irahari coronavirus oya ndi kuvuga imiti ushobora gukoresha muri kasike ku buryo umuntu yajya avaho ugashyiramo ndakavaho agashyira nayo ntago amakoperative yacu ari yatugenzura ntabwo bari bayizana ngo bati idushishikarize bari nitwereke none kuko hari abantu twaganiriye batubwira imbogamizi bafite ko uburyo bari kwambaramo kasike ari uburyo bushobora gutuma coronavirus yihuta kuko n'inyambara irwaye undi akayambara iramusigaramo kuko ifite kuresista mu gihe kingana n'amasaha abiri n'amasaha abiri cyangwa n'iminsi ine umuntu ayifashwe ushobora gukora ahantu ikahaguma ari nzima ugiye akoraho nawe akayandura ugiye biragenda bite ko abantu kuko mu bagane babito mu byukuri rero mu rwego rwo kwirinda coronavirus nk'ubu ngubu njye w'icyo nzi nuko ishobora kuba irimo yandurira ahantu habiri haba gukora naho cyangwa mu mwuka mu gihe rero irimo yandurirwa mu gukora naho cyangwa mu mwuka mu byukuri turimo turabatwara twe nk'abamotari mukaduha amafaranga tukayafata nimba uyirwaye ukaba wakoze ku mafaranga n'umuha amafaranga sindi buyange ndayafata aho urumva ko naho nshobora kuyandura icyo gihe birasaba iki rero ni icyo murakora mwe bwa icyo gihe rero ku cyerekeranye n'ifaranga turambaraga turambaraga kugira ngo tuyirinde mu rwego rwo gukora nawe ariko kijyanye n'umwakozeho no ku muntu ukaraga nimba urakozeho urabona nk'ubu ngubu bajya kwinjira mu kabari nimba ngiye kunywa fanta cyangwa se agacupa nkagira gute nk'abantu nkakaraba mbere y'uko ninjiramo mu rusengero ni uko ahantu hahurira abantu benshi ni uko gusa aho ntari nabibona ni muri minibisi kuko ntabwo bari babishyira hariya ku modoka hariya ariko noneho ubu turimo turakaraba twinjira mu maresitora tugakaraba twinjira mu tubari noneho ku kijyanye no gukoranaho tukambaraga nibwo kwirinda tukipfuka n'utuntu ku munwa no ku mazuru hanyuma kasike ikijyanye na kasike rero mu by'ukuri iyo miti ubu ntituramenya aho tuyigurira hariho ntituramenya aho tuyisanga twagombye kubifashwamo n'amakoperative yacu bakabituzanira ku maparikingi cyangwa bakatubwira naho tujya kubigura runaka tukajya kubigura ariko na n'ubu nta kintu turamenya koperative ntizaduhamagara nta kintu baratugezaho turacyabatwara bisanzwe ariko njyewe ko mpamye abamotari nta ngamba zindi ziraza nta zindi turamenya twekeka nimba abaperezida bacu hari izo bafashe izindi ngamba batarazitugezaho yenda bakaba batarazitugezaho ariko twe nta zindi turabona murakoze cyane reka turebe n'aba bandi hanyuma moto nagira ngo tuganire nagira ngo mutubwire ni ngombwa kimwe bwa muri gukoresha mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo reka bakubwire ntacyo wowe nawe wambwira ariko reka nibe mese ko bitareba uyu cyangwa runaka ntayo mfite njye nta ngamba mfite nze oya wende wambaye kaga abandi ntazo bafite no kubera icyo yambaye ga ni ukwirinda imbeho ariko nta nubwo wigeze utekereza ko hari ikindi yakurinda oya nayo yayindinda nta kibazo hanyuma muri gukoresha iki nk'abamotari mutwara abantu muri kubabwira iki ni uko bakangurira kuyirinda bakirinda nyine kugenda basuhuzanya bakoranaho bakagura amaga nabo ariko utabyumva nyine uramwihorera
Hanyuma mota hari igihe kigize kuza bavuga ko abantu bakwiye gukoresha utunoza suku tuvaho turacika nago mubona ko ubu ngubu ari cyo gihe cyo kudukoresha tunoza suku tudahenze twadukoresha nta kibazo hari cyo twafasha abantu twabafasha kwirinda nke kuko ntago uyu muntu yambaye arwaye nunda akayambara uko byagenda kose yakwandu ariko aganoza suku ikibazo bazatuzana duhenze baprofitira mu kavuyo nabo nkubu urabona nkako kantu wambaye kumunwa uko kaguraga mbere siko kari kugura ubu ngubu kuko baprofite mu kavuyo guhenda urumva rero batuzana tunoza suku bakakugurisha amafaranga 50 cyangwa 40 ingahe ntacyo wakora muzatwara umugenzi 1000 kuri 50 nta kintu cyaba kirimo kuko nubundi mutwara hariho senkani wenda gusukuye mu esanzu ugakora mu misoro usanga ni senkani yabirimo urumva rero gukorera ubusa wabyara tukicara ahubwo bivuze ngo tunaje twaza duhendutse oya abaje baduduhera ubuntu bakadushyira kuri mu parike twaye dudufatira ubuntu kuko ni ingamba zo kurwanya indwara ntago ari kuvuga ngo ni ukugera cyangwa se abagenzi bakatwitwarira ubu nuhura n'umugenzi ahubwira ati kasike yawe se ko yambaye n'abantu benshi ntayo nambara urabigenza uti ndamwihorera ndatwara ubyemera arabafite rezo yaba arabafite rezo ariko nta kundi nabigenza none se ko ntayijugunya kandi nanone nkaba mba naje nje mu kazi kandi akaba ari kasi kimwe nimba ashaka kugira ngo atayambara agomba kugendana akanoza suku akakambara akambara kasika kuko abenshi bijyane bari kwigenderana udutambaro ubundi abantu benshi murakoze cyane santare twaje hano mata tujye hano bimeze bite bisaba umunsi akazi kagenze neza we kagenze neza muri kwitwara gute muri kwirinda gute mu bwego bwo kugira ngo duhangane n'iki cyorezo cyugarije isi yose no mu Rwanda kaba cyahageze turi kwambara ga tukambara za mask ibintu nk'ibyo bamwe na bamwe ariko babashe kuzibona hanyuma mwe bw'abamotari muri kubigenza mute ko abantu barimo bavuga bati murimo gukwera gukoresha kasike ishobora kwambarwa n'abantu barenze umwe ikaba yakwambarwa n'abafite icyo kibazo ni iki muri gutekereza muri kubitekereza hiki akireka nko kuri jyewe kubwanjye nyine ngiye kubwanjye ko nabyumva nakumva ko umugenzi ubwe agomba kwimenya atari nze yakurikiza ngo motari bicyo ni bicyo ko umugenzi niba ko icyo kibazo gihari nawe ubwe agomba kwimenya nyine niba ari protection ziwe niba ari mask agomba kuba yifite niba ari ga agomba kuba yifite ngiye kubwanjye umugenzi nago yarindira ngo umumotari ngarankorera iki ngiki na nyuma ni umumotari nawe akimenya akabasha kwambaraga na mask nibindi byangombwa wenda ni kuko ari nabandi bari kuba bafite n'imiti nyine ibintu nk'ibyo ikibazo kiri kuza ku mafaranga ahubwo ari imiti se bari mwe bwari babashishikariza kuvuga bati mwenda mukoresha iyi miti umuntu najya ava muri kasike mushyireho uyu muti cyangwa se mbere y'uko ayambara bigende gutya ari ibyo mwari mwabwirwa oya ibyo ntabwo turabarabitubwira kereka twebwe ubwacu tuzi ikibazo kitwugarijwe twe turi kubyibwira bivuze ngo muri umuntu muri kugendana murimo muramukangurira iki muri kumuganiriza iki oya ahubwo turi kurinda kuvugana nawe ushobora kuvuga kandi batubwiye ko iri kwandura mu matembabuzi nkanjye ku bwanjye ndagerageza kurinda kuvugana nawe ahubwo nkamanura icyo rero nkamwihorera iyo amaze kumbwira hagiye ambwira hagiye akambwira amafaranga nuko ibyo kuvuga ngo ndagenda nganira nawe ngendimo ndagenda mbyirinda hanyuma murabona ari icyugarizo gihangayikishije isi n'u Rwanda rurimo ni isi muri rusange ni isi muri rusange se kuvuga ngo ni u Rwanda ni isi irugarira abantu benshi twagane batubwiye ko no mu bukungu biri buze kugeramo bikabahungabanya murabona namwe bizabahungabanya bizabajyaho nk'abamotari ni ibintu bihita bigaragara kuko niba amabiro yafunzwe bavuga yuko atagomba gukora insengero zikaba zafunzwe ahantu hahura abantu benshi bakaba hafunzwe urumva kandi abo ngabo nibo twatwaraga urumva natwe bizatugiraho ingaruka nawe urabyumva murakoze cyane amazina yanjye ni Twahimana Jean de Dieu Imana Jean de Dieu tugusanze hano burasa nkaho bwijemo amafaranga wabonye amafaranga ni mu rugero ni ugutoragura yarabuze se agenda abura nyine iminsi irasa ariko ntihwana hanyuma umwuga wo gutwara moto muri iyi Kigali umeze ute uhagaze ute muri iyi minsi urebye ibintu birasa nkaho byazambye kubera ko abashoramari babaye benshi ntabwo ari kimwe na mbere moto zari nkeya n'abashoramari ari bakeya amakoperative ari makeya ariko ubu umwuga wo muri moto wajemo abaryi benshi
imisoro nayo yabaye myinshi mota musoro nk'amafaranga ngahe uyateranyije yose hamwe wenda ku munsi cyangwa ku kwezi uyateranyije ku kwezi yagera nko ku 40 murebye umusoro wa cooperative ukabara Rwanda Revenue urumva atiteranye cooperative nangahe cooperative ibombe 7 Rwanda Revenue ku kwezi ni 6 ukabara n'ubundi buhe ipatante ipatante ni bombo 8 ukabara ya 18 rimwe ku ijana ukabara na rimwe ku ijana rya autorisation de transport ni buri mwaka ariko urumva ukora pourcentage ya buri kwezi buri kwezi ntago ndabigabanya ngo ndebe ariko rero ku mwaka nyine ni 18 kandi hari na declaration yo kwigurira lisansi ya buri moto bashize kuri 20 mu 20 bya buri moto ku mwaka ubwo urumva nayo ni amafaranga menshi cyane ubundi imbere twatangirwaga na cooperative none babishize kuri buri muntu ku giti cye hanyuma ayo ni amafaranga yose mutanga agenda akajya mu bikorwa bitandukanye reka twigarukiye mu buzima busanzwe kuri ubu ngubu hari icyorezo cyitwa coronavirus cyugarije isi no mu Rwanda cyahageze batanye no gufata ingamba zitandukanye harimo kuba hari nko gusenga ntibasenze uyu munsi ubwo tuvugana hanyuma ibigo by'amashuri byafunze abantu abanyeshuri batashye byumvikane ko n'abarimu batashye bavuye ku kazi mu gihe kingana n'ibyumweru 2 hanyuma binavuze ko ahantu hahurira abantu benshi hari ingamba zishobora kuhafatirwa zirimo kuba abantu bahaza ari benshi biraza kubagiraho ingaruka birumvikana icyo gihe nabivugaho batubwiye ko hari imiti tugomba gutera muri kasike ngo ugure 2000 kandi ni agacupa gatoya 2000 kuri ako gacupa n'ubundi wabiteramo mu minsi nk'ine yonyine ako gacupa kakaba karashize ahubwo igitekerezo cyanjye bavuze bakagira bati buri mugenzi wese tuzaduha kasike wenda ntakambara ikirahure cya kasike wenda kugira ngo icyo kirahure n'ubundi nicyo gikora ku mazuru no ku munwa ariko n'ubundi kasike kuko yambara mu mutwe ntaho yawahurira no ku mazuru no ku munwa ata kasike y'umugenzi itariho ikirahure cya kasike ibyo byakwirakwiza coronavirus bivuze ngo ni iki murakora rero nge ndumva badushishikariza wenda gukuraho ibirahure bya kasike z'abagenzi noneho abamotari bakaba bambaye ga n'udupfukamunwa n'amazuru ariko kasike z'abagenzi zikaba zitariho ikirahure cya kasike biza yasizweho na minisante abamotari tusaba ko bahagarara neza batari mu kajagari bategeranye cyane tunabakangurira isuku isuku gukaraba guhanagura kasike zabo guhanagura amajire yabo guhanagura moto zabo kandi ngire ngo barimo barabyubahiriza naho bitari byanoga neza niyo mpamvu twamanutse nk'ubuyobozi kugira ngo tubisobanure naho ku kijyanye na kasike hari uburyo bari kuzihanagura mu buryo agiye guha umugenzi kandi kasike buriya ikuyemo umuyaga ugenda ucamwa mwakanya nayo ndwara ntabwo ishobora guhagararamo ndagira ngo rero ingamba twazifashe natwe ntabwo turi inyuma y'umurongo igihugu cyasizeho dushaka uburyo ubwo ari bwo bwose ku buryo isuku tugumya kuyinoza bikagenda neza kimwe mu ngamba zashyizweho n'igihugu ni uguca ahantu kuba bahagaritse ahantu hahurira abantu ukurikije ukuntu abantu baparitse ahangaha abamotari urabona ko begeranye umuntu yakibaza niba urunguru atari uruhame ku buryo bakanduzanya bo ubwabo coronavirus ahangaha ndagira ngo niyo mpamvu nanjye namanutse naje kuri tere ni ukubaha ubutumwa ni kugenda mbaha ubutumwa ko bagomba guhagarara mu buryo bategeranye bagomba gushyiramo nibuza nka metero ya mugenzi we aho aparitse kandi ndagira ngo ahangaha niho nari ngeze ahandi twari tumaze kuzenguruka muri Kigali barimo barabyumva barimo barabikora bizamara kugera ejo rwose umurongo wabo uhagazeho neza nta wegeranye n'undi kuko nabo bakunze ubuzima bwabo ntibagombeye kureba ngo wenda barebe amafaranga barebe wenda ko ari umugenzi gusa batwaye nabo ubwabo umwe ashobora kwanduza undi ari icyo nagira ngo tugarukeho kigendanye na kasike uburyo bari kuzihererekanya umuntu ashobora kuyambara ari benshi ese nta iramiti bari guteramo hariyo muri kubabwira wenda bashobora kugura bakaba bateramo kuko hari n'abatubwiye ko ishobora kuba ihenze kandi uburyo bwo gutwara n'amafaranga bakorera bishobora kutavamo
biraza kugenda bite niki muri gukora kugira ngo mubivumvishe ababyumve ndagira ngo ubonye umuti barimo bari kureba uburyo bayiteramo kuba yifite ariko hari n'uburyo bwo gukora isuku twasizeho yuko tuza kureba uburyo dushyiraho hano za kandagira ukarabe hafa ku mapaking yabo uburyo bashobora kubona amazi meza afite isuku ku buryo najya gutwara umugenzi aparitse aha abanza gahanagura kasike ndagira ngo ibyo ngibyo guherejo hano kuri tere bizaba bihari ku buryo nakenera guhanagura kasike ye ahita abona uburyo yitunganya yitegura kuza gutwara umugenzi kuko agomba kubigira ibye mbere yuko wenda undi w'umugenzi ataba biruzi akumva ko n'umugenzi ashobora kuyifataho wenda yanduye nawe akaba yamwanduza rero ubwo buryo icyo tubabakorera nk'ubuyobozi bw'abamotari nuko buri parking yose tuza kubashyiraho bagomba gutunganyiriza kasike mu buryo bayikorera isuku bikagenda neza Daniel umuntu akurikije aho ingamba zigeze uko situation ihagaze ubu umuntu yavuga ko mwakererewe nta maza harangaha nuwo muti desinfecta nta zihari kandi abagenzi bamwe bagaragaje ko umuntu agiye kwambara kasike akayiteramo n'umotari akabanza gakaraba izo gazi kaba zihari zahagobye kuba zihari kuki mwakererewe ndagira ngo impino ibi byaje twese bidutunguye niyo mpamvu nyina bari icyorezo cyangwa se ibintu bimeze nk'ikiza ariko ingamba zari zimase imisi zifatwa ari kimwe nuko mu nsengero jo bavuze ati abantu ntibongere guterana bigahita bikunda naha mu bamotari rero byari ngombwa ko tubanza kureba uburyo duhuza ingamba n'ibitekerezo icyo twakora ibyo nibyo tumaze kureba uburyo basukura kasike zabo ibyo rero biragerejo noneho hari impinduka yindi hari tumara n'impungenge abagenzi ko mu byukuri ibyo babonaga bari bafite impungenge bigomba kurangira turebe uburyo kasike zizajya zitungana bakayambara nta kibazo bafite ahubwo nkangurire n'abagenzi bari kwanga kasike ntabwiriza rihari ryavuze ko abantu batambara kasike kasike ihari kugira ngo wirinde umutwe wawe kasike ibereho kugira ngo ikurinde impanuka turasaba abamotari kwambika abagenzi kasike ahubwo igatunganywa ikirahure cye kikaba gisa neza ku buryo nta ndwara igomba kwinjiriramo mu gihe twakoze isuku Angaha ni Nyabugogo turi ahandi hantu mwanyuze ni hehe ahandi na tuvuye Kicukiro santere tuvuye hariya ku Nyanza kuri gare tuvuye Nyamirambo tuvuye mu mugi twazindutse Gasabo naho twahereye ngira ngo ahangaha naho dusoreje na n'ubu mu gitondo turakomeza hose dukora ku buryo mu byukuri abamotari akazi kabo katagira ikibazo ngo babura abakiriya batangire kwikanga ko bandura natwe ubwabo barabigiramo uruhari kuko nabo nibicara ntibabone abagenzi baba bari guhomba kandi bari mu bucuruzi rero kandi moto zifasha abantu benshi ni byiza yuko tugomba Yes nkuko rero mukomeje kubibona turi kuri gare ya Nyabugogo turi kugana n'abantu batandukanye turi gushakisha makuru hirya no hino atandukanye hanyuma rero muri nkuko mubibona turi kumwe n'abamotari batandukanye twaganiye na perezida wabo ndetse n'abandi bagiye batandukanye tugeze kuri nde witwa nde Imana Emmanuel. Wasuramo izina witwa? Uwiringiye Imana Emmanuel. Hanyuma hari ingamba ziri kugenda zifatwa mu bamotari harimo no kugira isuku. Ubigeze hehe? Jewe umuti nuko bari kuhendaho cyane. Ariko bibaye byiza basubiza ku biciro bisanzwe kugira ngo tubashe kubona natwe neza kugira ngo tujye dutera muri kasike. Kuko kasike yivaho igahita yambara undi. Ni ukuvuga mbese bibaye ngombwa n'indwara yatwataka cyane. Hanyuma perezida wanyu aragira ati mugomba guparika mu buryo buhanye umwanya kubera ko mugahana umwanya umwe mbese mukaba mutatanye kugira ngo hatabaho kwanduzanya izo ngamba murazifata gute ko abamotari basanzwe babashinja kugira akavuyo oya ingamba turaza kuzikora neza kuko ni ikibazo natwe kiratureba nukubahiriza gahunda kugira ngo natwe tuze kwirinda mbese kandi kuko natwe byadufasha Na ni bibazo mbese natwe byatuzuye. Hari abantu ubundi gicyorezo urakize. Ndakize ni corona. Bakita coronavirus. Cyavuye hehe cyaje gite? Amakuru mfite na yae. Amakuru mfite nuko cyabanje mu bese cyabanje mu Bushinwa. Noneho kigenda gisakara isi yose ubwo cyageze no mu Rwanda. No mu Rwanda ngo hari umuntu umwe bakibonanye nawe bakizanye. Ubwo rero ni ukukirinda kuko ubwo umuntu umwe yagaragaye n'abandi bagaragara tutirinze cyane mu bagenzi batwaye hari umuntu ugize agira ikibazo kuri kasike yawe oya nta kibazo usibye ko bari kuza bakavuga ati kasike reka tuyange kuyambara
kabwira ati muhumure nta kibazo n'imiti iraboneka duteremo. Hanyuma ni icyo washishikariza abagenzi bawe, hari abo twagiye tubona badafite agapfukamunwa batanafite na ga, kandi we turabona byose ubyambaye, ni icyo wabwira abagenzi bawe bishobora kubafasha badafite na kimwe? Nabo bagomba kubigura cyane, kuko mbese uko bagenda umuri muntu yirinda niko bari kurinda n'igihugu. Ikintu mbashishikariza ni ukugira bubahiriza amabwiriza, mbese bagendane n'ibintu, bagendane bagura ibikoresho byose bikenewe. Ariko ikibazo, uri kujya kugura utugatwaguraga 100 ugasanga bari kukagurisha 500, agapfukamunwa kaguraga 500 ugasanga bagasize kuri 2000. Rero ugasanga bamwe impamvu batari no kutwambara n'icyo kibazo bari kugira. Guhenda kwazamutse. Guhenda byazamutse. Abantu bari guprofetera mu kavuyo rero ubwo. Abacuruzi udupfukamunwa, niba mbese ibintu byose byaguraga 500 bari kubishyira kuri 2000. Ibihumbi 2000 ugasanga rero kugira ngo wirekure ibihumbi 2000 wabuze n'amafaranga n'ibiki byose ugasanga ni ikibazo. Mukamusaba iki ubuyobozi bwanyu kujyanye n'isuku kugira ngo mukomeze muhagarare neza mu ngamba? Ni ugusaba ko batworohereza mbese ibikoresho byose tukabibona neza, natwe tugakora ibijyanye n'amasuku mbese ku buryo tukagwanya kino cyorezo. Usanga ari iki cyihutirwa hano aha dukorera muwe muri? Hano ni amazi, umuti, byose umuntu akajya abibona neza ku gihe. Ntabirahagera, bishatse kuvuga ko byakererewe rero. Byakererewe ntabirahagera, kuko ni ikibazo abantu bose bari kuza banatubaza n'amazi tukabura uko tubigenza. Nk'uko rero mukomeje kubibona, dukomeje kugenda tuganira n'abantu bagiye batandukanye bari hirya no hino, cyane cyane ubu ngubu turi ku bamotari, niwo tugezeho kugira ngo turebe uburyo bahagaze n'ingamba bafashe mu rwego rwo kugira ngo dukumire icyorezo cya coronavirus, dore ko nta n'umwe kitareba, buri wese kiramureba ku ruhande rwe rumwe cyangwa urundi, buri wese akeneye kugira icyo akora kugira ngo ubuzima bwe aburinde, ndetse abashe no kurinda urugo ubw'abandi, dore ko iki cyorezo ari icyorezo twavuga ko kitajya kireba umuntu ku giti cye, ahubwo kirebe isi yose ndetse n'abantu bose muri rusange, akaba ari ngombwa rero ko abantu bose bakirwanya bakagihagurukira. Tugeze ku bamotari rero, uyu turi kuganira ninde? My name is Turatsinze Emmanuel, cooperative Korandebe motari Nyamirambo, Union Nyarugenge. Hanyuma mota, ni izihe ngamba uri gufata kugira ngo ubashe guhangana n'iki cyorezo gihangayikishije isi ndetse n'u Rwanda rurimo? Mbere na mbere mbanze kubashimira uburyo muba mwahagurutse kugira ngo mutwegere munadukebure, wenda n'ibyo tutamenyereye. Ingamba dufite nuko turi gukaraba kesha aho dusanze amazi, kuko kugeza kuri uyu munota ku maparikingi nta mazi twe dufite, tugakarabira hirya no hino aho tuyasanze. Izindi ngamba ni ugushakisha udupfukamunwa n'amaga, ariko kuboneka nabyo ni ingorane cyane, ko nta muntu uruzi ahantu ashobora kugasanga nyirizina, ugize amahirwe uri gukubitana n'ukambaye ahakurangiye bikaba ngombwa ko wasanga dushize, cyangwa se tukabura kugeza ubu nta aderesi, n'ibintu bigoye. Gusa twumva batworohereza, nimba tuva hanze cyangwa he bakatugeza ku maparkingi, bakanaduhera n'abantu ubuntu, cyane cyane n'abagenzi tukatubaha kugira ngo tuboneke ku bwishi twitabirwe, wenda amafaranga agakurwa mu misanzu dutanga n'iki, none n'utwe twa dupfukamunwa nayo maga akagurwa n'amafederasiyo n'amakoperative, ku buryo buri munyamotari agomba kuba adufite bitihise, ashobora no kugaba abagenzi ari butware, ariko kuvuga ngo umotari nabe akambaye twabuze niyo bari kudukura. Hanyuma mota, ubundi biraborohe cyangwa hari ingamba koperative yigeze ifata zo kugira ngo mubashe guhangana n'iki cyorezo, dore ko no mu byo bavuga ko kuba abantu begeranye nabyo ubwabyo bishobora gukurura n'ubwiyongere bwo kwandura cyangwa ibyago byo kwandura? Iki kinyagwa cy'icyorezo rero kiranyarutse cyane, uburyo kijemo nta nama nta mahuriro y'abantu ngo bakiganire, mbese ubufasha turiho tubona ko iki kintu nimwe muri kutwegera mukaduha briefing y'ukuntu twabyitwaramo. Kugeza ku uyu munota rero nta zindi ngamba zafashwe, nta nama ntaki, nubwo naha ku maparikingi muba mudusanze, wenda tubiganira na bagenzi bacu b'abamotari. Gusa ariko amakuru nakuruye make cyane ashoboka ngo nuko ejo dushobora kubona amazi ku maparkingi tugakaraba, ariko numva ayo mazi adahagije, ahubwo bakongera amakoperative agasohora amafaranga tuba twatanze imisanzu, noneho bakagura udupfukamunwa n'amaga bagahagara ku maparkingi impande zose bakaduhereza tugaha n'abagenzi bakabidufashamo kabisa bitihise, bakazana umuntu
utaduhenda ku buryo n'igiciro cyako niba umuntu ari kukagurisha atifuje ntiwabimenya umuntu urabona kamba ukabona ni imari hari iri no kuva kure cyane nta uza hano turi guturuka murasaba iki rero inzego zibashinzwe inzego zidushinzwe cyo tuzisaba nuko zatubera amaso zikadufasha muri uru rugamba duhanganye narwo ko natwe turahangayitse icyo zizadufasha ni iki rero nuko zongera ubu buryo bwo kwirinda bariho bavuga urugero nko gukaraba utupfukamunwa amaga bikaba byinshi kuma parking kuri buri motari bakamubaza ibyangombwa basanga byemerewe ikimotari abagahita bamukubita gahantu tunogapfukamunwa gukaraba byo ni hame niyo batayazana natwe turayishakira kuma parking ego urakoze cyane namwe murakoze cyane mukomeze mudukurikiranire sawa sawa